urumva rero turahuye ntago twaherukanaga n'iby'agaciro kabisa ndishimye cyane ni surprise natekerezaga kabisa good isawa cyane album ya Liel warayumvise narayumvishe cyane imeze gute yakabije wararyohewe cyane kabisa teguye neza ibintu byose biri on top. Wait, indirimbo ya Dani wayumvise sofa? Nayumvise kabisa. Wayumvise gute? Nicyo wamubwira? Dani nkunda uburyo akunda gukorana n'abantu. I think icyo kintu turagihuza cyane. So nayibonye na Ella Rings. It's really nice. I loved it. Sinzi ikintu navuga pe. I love that kuba nyine akunda gukorana n'abantu. It's always good to see that. Ubwo se mu bindi mbere yuko agiye kugenda ari kumwe n'umuntu witwa Nesbit ngo afite impano yo kurambirwa. Ubu rero turagira ngo tumurekure. Uza cyari. Arazwi. Ntabwo arahinduka. Kubera kuri projet mwakoranye indirimbo yitwa Nasara nziza sinzi wa approach nzi tuzende ukuntu byagenze ariko what was the experience wenda mbere yuko agenda wenda wibuka kuri ile approach? Well, the experience was really good. Yaramumagaye abyumva nanjye mbona ni ibintu bihuriranye neza nditaba akazi turagakora good vibe good music hit birabaye arashya. Dani wakoze cyane wakoze ubwo keretse nimba ari bundi butumwa wenda abakunzi bawe abakunzi ba Dani nanone aba bajye kureba ino EP iraza vuba yose usibye nyingi tumaze kumva ena n'indi message hanyuma tukakurekura tugasigara muri here to stay. Ni by'agaciro mwakoze kunyakira nishimiye kubana namwe umugoroba ndetse n'abantu bose bari kutwumva uyu mugoroba kuko nyine nibakomeze bagende bakunda imiziki yacu by'umwihariko nyine bagende bareba indirimbo yanjye nshyashya nasohoye ni nziza kandi n'izindi ziraje kuko nawe babwiye kuri EP ndetse kandi se bandebe njye nyine na Waze. Okay reka rero